Ubuzima bwawe bukeneye guseka, igisubizo nta kindi ni Didi. I don't want peace. Genda ukore subscribe kuri channel. Urandorera ra, ibite byawe. Eh? Va mu nzira aha. Mve mu nzira iki? Vaho nitorere ibyanjye. Ugira ute? Nitorere ibyanjye. Ibiki byawe? Kuranye n'ikirenge nkwere. Ese hano harimo iki cyawe? Amafaranga abantu ese? Amafaranga se? Umuhanda usigaye ari amafaranga kandi? Hanyuma se umuhanda ntiwasigaye hano wanyura? Inzira utangira. Komeza inzira yawe, ukomeze. Hasi ngenda ko ari umuntu ugiye ndindiriye aha ngaha, ndava aha ngaha njya he? Wamurindiriye ahangaha. Namurindiriye nyine, reka nihagararire paka igihe mutegerereza. Umvira ye, nk'uko mwebwe mubure gukomeza urugendo rwanyu mwa. No, weva mu nzira nifatira ibyanjye. Mwaretse koko kumbangamira ko nirwariye n'ukuguru aha ngaha kuri motizi. Ufite icyo wahabonye, va mu nzira. Igiki nabonye? Ewe data we! Ujya mu bitaro shaka. Ayiwe! Wambonera. Have have, ewe data, mwajya kugira n'impuhwe koko, ko wari unyishe. Ku mafaranga. Kweri umuntu ufite nuko uyu munsi niba agiye kugenda. Gusa urwaye iki? Mu nzira mani. Wagiye wumva. Mwe muretse mwanagiye koko kwanza koko mukama agahenge koko. Tugende. K'umunota umwe koko. Waretse kubute wavuye mu nzira. Va mu nzira. Amafaranga. Umuhanda usigaye ari amafaranga. Wa musore, ah! Nase mugume, amafaranga ari hehe ariko mwagiye mureka? Aka kaguru se, aka kaguru. Aka Koresha kararwaye. ko mwakoresha. Karimo tize. Mu nzira abantu. Kankubaze ikintu kimwe. Eh. Urarara aha, uraha niba uzahabwagurira. Ndahava wa uwo muntu ntegereje aje kundeba. Wahagaze ahangaha hagutwaye iki? Hagarara hariya. Hagarara aha ngaha undi ko natari mu isambu Mbese y'abantu. bagushyizeho supaguru? Ese wowe ni se cyangwa nyoko? Ese muri mwagiye murambangamira iki koko? Bagushyizeho supaguru ku buryo aka kaguru katahava. Reka turebe. Waretse koko Aya ni komani. kumbangamira. Vaho twifatire amafaranga yacu. Ubundi wisekere, ubundi wisekere, ubundi wisekere. I don't want peace. I want problems always. Ubuzima bwawe bukeneye guseka, igisubizo nta kindi ni Didi. Comedy. Viewers, let's watch this video. Yitwa Didi. Amafaranga rero, ukuntu umuntu abantu bakina n'ibintu bakahafisha, nk'ubu nkabura amafaranga y'abandi, navuga ngo iki? Ibyago bizira abagabo. Mukomeze mwigendere yewe. Mwese dusize he ibyacu hano? Ibyanyu murabifite, ibyanyu ko biri iyo biri se biri hano? Biri hano. Hehe? Aha. Ese inkweto yanjye ntiguriye ejo ndi murya neza, niyo muri kuvuga ngo ni ibintu byanyu? Kuraho. Noneho tuharare nyine, ko ngiye ko ngiye ari umuntu nitegerereje hano, ubwo ngubwo namwe ni Nta mumutegereze. gahunda nanjye mfite. Nanjye pe ntayo. Reka ranasitaraye. Ahubwo wakwicara. Nk'uwo amafaranga y'abandi akiriye yemwe, ni abantu barimo umuhogo kuki ibintu biba bimbaye. Ubuzima bwawe. Amafaranga yanjye mwabonye ariho abana? Amafaranga ari nk'abana. Amafaranga asa nkaho ajya gusa icyatsi. Mwese reka mubaze ikintu kimwe, ubundi uri umunyarwanda? Amafaranga ntabwo ari inote, ni ya note no mu note ziba mu Rwanda nyine. Kuza kumva iki? Nyine ntabwo yari ayanjye. Amaki? Amaki kandi? Ayo mafaranga. Amafaranga se dore hano mu gahanga hari ayo uri kubona? Eh? Ashaka kudusaka. Oya, wenda si byiza ngo mbasake, ariko kuri mwayabonye mwayampa. Niba yaguhe. Niba yaguhereza. Mbese hano wahanyuze sangahe? Wahanyuze sangahe ntambonera? Ibibazo ni byinshi. Iyi mpanuka nayo yari inkozeho. Sayo uri gukozeho pe. Sha, waravunitse pe. Uri kuza kundunguruka bite byawe? Nimuyabona muyame. Ibara yakuba nimuyabona. Ubu ugenda ujya gushakana amafaranga. Yaguye disipurine. Ariko uyu Umuntu Wayabonye? Urashaka iki hano? bari kuvugana n'uwo. Urashaka iki? Mwambabare mugama, wenda ntabwo nzi niba mwayabonye, ariko nimuyabona muyaba. Twebwe hari ibyo twibereyemo hano, turashaka gukora akavido ko gushyira kuri TikTok. Wowe uri gukora iki hano? Noneho. Turi gukora videwo pe. Ahubwo witukira videwo, yivemo, genda rwose, yivemo, genda. Turiya kwicara. Ariko disi we. Sawa, wambaye n'ipantaro nziza. Wavuyeho ubundi wowe. Ubundi wisekere. Dore ikintu aricyo. Dore wa mutima ifaranga. Uje kumara iki ngaho? Ku mutima uri kunyugomeza unyohereza hano ubu ngubu, ntabwo ari mwe mufite Ntawe amafaranga. ukorera iki? Kigo wagira ngo ni intebe y'ikaki. Nyine. Hano se. Ndakukubita, mbabwire uri gushaka. Nyine ndi gushaka amafaranga yanjye 500 bari bayampaye ngo njye guhaha, igikapu kiracika aratakara none. Uri korode, ugiye guhaha, bagutumye ibijumba. Claude, ni byiza nari bikubwiye. Witwa nde? Witwa nde? Se wabyibuka wowe, wari wowe wabyibuka na toro umuntu aba afite. Oya, yaratereka twifashe. Ngatubwire uri gushaka iki. Nyine ndi gushaka ayo mafaranga nataye kugira ngo nyabone ngende nza n'ibyo bantumye, cyangwa se niba mwumva mushaka kunsubiza mu cyaro n'amaguru muyagumane. Mu cyaro? Iwanyu ni mu cyaro se? Ntabwo nahise mwana. Ntabwo nahise. Reba hano mubwize ukuri, ngenzi ahantu amafaranga yawe ari, ariko Bigo. Turahazi mwana. Mbwira. Niwemera ko Ni 500 nataye, ariko nuyanyeka ndahita nywamo 1000. 500? 500 cyatayemo 1000 gute? Ubwo. Ubwo urahita umpa ikindi 1000 ufite. Nyine Izo thanks. nataye 500, ariko ninyabona turagabana, twara 1000 nanjye nwara 1000, sibyo? Ni amadolari se watabaye? Umuntu afite ikibazo cyo mu mutwe. Cyangwa mubyorere nta zabo. Iyo mbwa yariraye igihe se cyane akaguru.